Yesu nashimwe. Mbanje kubasuhuza cyane, mbasuhuza mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu. Nejejwe no kubana namwe muri uno mwanya. Nababwiye ko mfite ubutumwa ariko ntarapfundura ngo mbuvugeho bwite, ariko nanone kandi mfite ubutumwa bwa buyobowe n'ijambo. Iryo jambo riri muri Yobu 28:28, rivuga ngo: "Ibwira umuntu iti: 'Dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka.'" Yewe Daniyeli uri kuganira namwe, ndababwira ikintu kimwe kuva.